uziko urabona umuntu agenda agira urugendo rw'agakiza, umuntu agenda agira gute? Agenda atera intambwe gahoro gahoro, agenda amenya ibi, agenda amenya ibi. Icyo gihe ntangira ministry ya Grace Room, Imana imbwira ngo sohoka wongere utoze ubwoko bwanjye gusenga. Imana ishimwe ko ahantu hambere mwanya kiri yaraha niho natangiriye, aha hepfo aha mu mashuri. Nanjye nzaza amashinga ibuye ry'ubwibutso. Twaje mu ishuri hano hepfo, Imana ihabwa icyubahiro, hari ku cyumweru saa 9 ndabyibuka, ndaza njya Kimironko ngura tu decoration tubiri twa Kinyarwanda, ndazamuka nkubitamo habiri. God bless you. Maze gukubitamo ndongera ndamanuka, banize umukoropesho ndakoropa, ngiye gukora icyo Imana yambwiye kugira gute? Gukora. Nari nahamagaye abagore ndababwira n'abantu mwese mushaka kuza kwiga gusenga ni muzi, ngewe sugiye kubigisha nduhe. Aho tuhareke uwo munsi wa mbere baje, I will never forget. Bwari bwo bwa mbere aya maso yanjye Julienne abonye biriya bintu. Pastor ahazi aho nakuriye, mu itorero aho nakuriye muri Rwanda for Jesus. Pastor wacu n'umwarimu w'ijambo, ni nk'uko kwanyu, ni umwigisha rwose, yaratwigishaga fata ikaramu wandike. Sinigeze mba exposed mbona ibibera hanze. In fact numvaga abandi bakora ibindi. Julienne ndaza hano hepfo umunsi wa mbere ndababwira ni nta keyboard nta mikoro, turasenga gusa, hanyuma mugire gute? Mutahe. Baraza turuzura, abakobwa abagore turatangira. Ntawe uyobora gahunda, ni jewe. Bwa mbere muzi icyo nabonye, hari umugore w'umusirimu muremure, n'ubu turacyasengana, bamuhaye invitation, araza muremure mwiza, yambaye urukweto rureshya gutya, très smart. Igifaransa n'icyongereza mwabyumvise, ubwo nashatse kubikabya. Très smart. Araza turamwubaha, hari abantu bahita bapika ku buryo wumva wamuha intebe. Mitambwira abantu ni mumwicaze hano imbere, ndabona ari très smart. Turatangira, ndababwira ni rero nta nibindi nabahamagariye usibye tugiye gusenga, nta bindi. Buri umwe wese reba inguni yawe upfuka mugire gute? Senge. Ntabwo ari ahanigishiriza, dufite itorero, aha no gusenga. Muzi cyabaye the same woman. Bwa mbere turasenga kuko nari nahindukiye ku kibambasi mu nguni imeze gutya, turasenga amajwi barazamura, ngiye guhindukira, oh Jesus Christ, umutwe yari yawushyize hasi. Hari akantu twakinaga kera, mwese murabakure, kakabaho twashingaga wagira gutya ugakubita. Nagiye kubona umugore muremure munini yunamye neza, umutwe ni uri hasi, ntafashe ku kibambasi, ntabwo ukuboko gufasha, nta naho yegereye, nta n'umwegere, bose bamuhunze begerayo, umutwe ushyira hasi. Iyo image tujyane, mwabibonye? Uba aha ni he? Aya ni amaguru, hituya zamura uyagire gutya yombi. Amaboko nukuvuga ngo ntahafashe. Iyo mwabibonye? Umutwe uri hasi, amaboko yagize gutya, amaguru abiri sportife wa wundi njya mbona kuri televiziyo. Muremure munini ku buryo ubona biri abnormal. Wibuke itorero mvuyemo n'abarimu, sindabibonaho. Nkubise amaso ndavuga ni mu izina rya Yesu. Hasohoka pasiteri, narirutse muve wahaguma. Ariko rero narirutse kuko nahise nsunika abantu, niba baragize ngo umwuka aramfasha. Na batuye telefone, ndebye hirya mbona undi arimo aragenda nk'agacuramo. Ndavuga nibi ni ibiki mboneye aha?
nirutse mfata telefone ako kanya mpamagara umugabo wanjye, aranyitaba ndamubwira ni mfasha, atubaye iki, imodoka irapfuye, umva tekereza, ati vuga gahoro, umutima warateraga, arambwira ubaye iki, wageze mu materaniro nahageze, ubaye iki, ni umva umutwe hasi amaguru hejuru, umutwe hasi arambwira vuga gahoro, umutwe hasi amaguru hejuru, bivuze iki? Ati urimo urahumeka cyane, habaye iki? Baragukubise umutwe ntoya, bagukubise amaguru oya, niki? Umutwe hasi amaguru hejuru, sheri bivuze. Arambwira ngo reba umuprotokoli umwe umuzane je mvugane nawe, mubaze ikintu kibaye, ntabwo uri muransobanurira. Ndamubwira no okay, umva rero, umutwe hasi. Nari nahabutse nibwo bwa urimo nabyumva wowe, biroroshye kunseka nawe ari kwiruka, ntahafashe mana yanjye. Arambwira ngo umutwe hasi amaguru hejuru nukuvuga iki? Ndamubwira ni mu materaniro umutwe hasi, ati ni umuntu, ni yego, ashyize umutwe hasi amaguru ajya hejuru, ati hanyuma ni hanyuma arikaraga, ati none urihe uze? Arambwira nze mu bagore gukora iki? Ndamubwira soke ngende. Arambwira ariwe watumiye abantu, ndabe sinsubira hariya, arimo arikaraga umutwe hasi amaguru hejuru. It was my first time. Atarambwira ati tuza nkubwira uko bimeze, avuga icyanditswe kiri muri Luka. Arambwira ngo Yesu yavuze gutaho, ndamubwira ni bisome wowe nduma ntari muri mudu. Arambwira ngo yavuze ngo aduhaye imbaraga n'ubushobozi, abamwizeye bose bazakandagira inzoka na skoropi. Ansomera ibyanditswe nk'usomera umwana, ati rero izo ni imbaraga z'umwijima buriya ari possessed, kuko mwasenze buriya nti none urashaka kuvuga nsubiremo. Arambwira ngo ni wowe Imana yahamagaye, genda umuhangare uvuge ngo mwizina. Ndamubwira ni mvugire ku ruhande. Arambwira ngo reka ubwoba, musange murebe uvuge ngo mwizina rya Yesu, ni hanyuma nandeba sinjya mbyibagirwa. Twaraha hepfo ndamusanga, arabanza ahita arambwira ngo reka ngusengere, shyiraho. Aransengera, ati umutima utuze, genda umurebe, ntabwo abadayimoni ugomba kubatinya, nakureba nawe umurebe, ufite imbaraga z'Imana, umbwira ngo shi so okay. Ndinjira, ariko ilfo vari mbona ninjira, ubwo bose baracyasenga, bose batangiye mu izina rya Yesu, biruka kandi kuko nta numwe twari tuje gusenga Imana. So ndahagera mitambwira umudamu ndi dusengana, ndamwe ni unyegere umbe hafi, ngira nundi ni ingo hano hafi, bati dukora iki? Ni munyege, numva ngashaka nk'ikintu nakwishingikirizaho. Baraza baranyegera cyane, ndamureba, ni mwizina ryaye. Oh my Jesus, ariko Imana ni nziza, ni mwizina rya Yesu. Noneho wagira ngo tumubwiye gukora iki? Kwikaraga. Ni mwizina, arongera ye baba we. Tandavuga ngiye gukora video call, mamagara umutware abyirukana. Ariko ngiye kumva ndavuga ni this is not. Ngira babagore munyegere cyane. Barongera ni mwishina ati mitambwira baraho bose, mwese Yesu arabumva, ni hano aha, mwese mugira mute? Bose baratangira mu izina rya Yesu, ariko biruka, ariko abana n'abana babi bajyaga mu idirisha mu izina rya Yesu. Imana yo mu ijuru, ariko uziko ibyo bibiri ivuga ari ukuri, siko abamwizeye bose yabahaye ubushobozi. Uziko bidahera ku minsi umaze mu masengesho, bihera ko wizeye. I tell you,
tubona arasa naho ayamaguru aramanuka aragwa. Urumva ni muremure munini, aguye akomeza kugira ukuntu ahita araceceka. So sinzi igikurikiraho, ndavuga narakize, urabohotse. Mbona arandebye ariko ahaguruka n'amasoni menshi, ahita agira ngo ati yo pardon ni oya nta kibazo. Ndavuga narakize, tubaragiye. Dushoje ahita arampamagara arira cyane. Yumva ijambo rya mbere ambwira ngo ndumva nkunze imfura yanjye. Ndamubaza ngo bite? Ndumva nkunze imfura yanjye. Arongera ararira, mpita ninjira mu modoka ye nicara imbere. Ndamubwira ni bimeze gute, habaye iki ko nabonye umutwe hasi amaguru hejuru? Arambwira ati jewe umutwe hasi. Ati mon Dieu Seigneur, atabantu ari kamera zamfashe, nta kamera tugira. Ni byagenze gute? Arambwira ngo nakoze mariage nk'abandi bakobwa bose, uyu ni imfura yanjye, ntabyaye hanze, nabyaye muri uru rugo. Atariko nagiye kumva numva nanze umwana. Ati ruriya rwanko sinzi aho rwavuye, atariko n'umuntu wakubwira kwanga umuntu kuriya ubu mwanga cyane. Ndamubaza afite imyaka ingahe? Ngo afite 8 ans. N'umuhungu n'umukobwa. Ukurikira atagakurikiraho n'agahungu, agakurikiraho agahungu. Ati mami, ati ibaze guhura n'umwana muri koridoro ku cyumweru, kuko n'abakristo mu itorero ryabo kandi bari no mu buyobozi. Ati kuko tuba tugomba kwiruka, ati abayobozi mu itorero iwacu tuhagera kare. So abana turabajyana bagahita bajya muri Sunday school, tukajya dukomeza twebwe mu buyobozi. Ati guhura n'umwana turimo turagora, mvuye gukora breakfast, twahura muri koridoro, mpita mfata umutwe ako Kenya kibambasi. Arambwira ngo amajoro 2 umwana yaraye mu bitaro, nakubise umutwe ku kibambasi ava amaraso. Ati umutware wanjye akamuraraho, nashobora kumwicara iruhande. Ati nshobora nashobora kubara, ati mbazi igihe mperukira kwicara ku meza n'umwana nibyariye ngo yicaraho n'igihe sinshobora kurya mureba. So bari muri process ya divorce, bagiye kudivorsa. Umugabo avuga ati ngomba kurengera umwana wanjye. Ndakubaza icyo wabaye sinyumva, uyu twara mubyaye hamwe, dusaza twe tumaze guhahamuka, abakozi barahamutse, yashatse umukozi w'uyu mwana w'imfura ye gusa. Wumva imodoka ya madamu mwinjira mu cyumba mufunga, umwana akarira mu cyumba, ibintu byose mu cyumba, ibintu byose mu cyumba. Chambre y'umwana ifite douche, ifite toilette, ifite ibintu byose, yashyizemo ibikinisho, nta kinira hanze. Yongera gusohoka ruko se atashye, umwana akongera kubona samwitwarira ku ishuri, akajya kumwifatira. Briefing yatanze ku ishuri, mama waje ntimumuhe. Ati yumvaga namufata nkamusora nko mu modoka nkamuta hanze. Babana gutyo, babiyemeza kudivorsa. Umugore aravuga ngo jyana uwo mukobwa nanjye ntwara abahungu banjye, sinshobora kubaho mureba. Akana karabyimbye, akana karahabutse, kapfaga. Ibaze ngo aho bigaga bamuhinduriye ishuri kubera aho yigaga yabaga yumva amahoni y'imodoka, yakumva ihoni bi ngo mama araje muri class. Bamuhindurira ishuri, bamushyira ahantu handi atari bwumva ikintu, ihoni ntiyashaka kuryumva. Now uwo munsi dusenze, it was my first experience. Ati mami ndamukunze, ngiye kumugurira ibijuwe, ati maze tujyane unsabire imbabazi umwana wanjye. Narirutse, numvaga ari bo bwa mbere numvise iyo nkuru. Ndiruka, tugezeyo nsanga ibaze ko yagize pi maze su ya baba